negócio com a reunião com a Kevin Kade, hey one of the interventions ali no sítio fita brasileira ali quase não com davuca com chatisho chane ele engoiu ele me tanto nem agora salama foi tarde com bula mãe embaga ele comi no meu corpo a hari a vento o gavati a baba no bosho cobre mulu kundo já bana vento sabe viver como zao a o gavati não abençoa mais e fotos ele comi no meu corpo ele comi no na mulher me teri com a hari a agora com nova mesa nesse chão não sai chino a panga e nem uma vez que eu tinha me chamado hari o nome dele é com a Jacinta Makwabe ingunu hara muri Tanzania yagaragaye ingunu yitabishimo rya Miss Africa Club mwaka 2021 akanumwe mu ngumi zavuzwe mu rukundo na Diamond Platnumz Diamond na natagera mu minsi yashize ingunu Jacinta abinyije kuvuga rwa Instagram yasangije abamukurikira amafoto ari kumwe na Kevin Kade ndetse hari naho uyu musore mukikije nyina sana hamuteruye yamutiriye ku bibero 20 yarafashe wabo ndi twavuze minsi yashize birasi kumwamuhoteraga ajime mukobwa yari yanditse ati yashizeho love muri kumuri mafoto ya postinze kuri Instagram aya makamushaje akurikiye andi yasakajwe ku mbuga nkoranyambaga yasakajwe n'umukobwa witwa Queen Murerwa yungu yasije kuri social media ziwe agaragara ko ari kumwe na ba Kevin Kade bari mu Adeben bari mu Element bari kumwe n'izindi ngome nyine mu kabyiniro ka hariya muri Tanzania n'uvuga bati hey Kevin Kade abonye umukobwa muri Tanzania ha ibindi byavuzwe minsi yashize nanone ku muhanzi ari yahuye na ba mukobwa yitwa Nika Bruce ari kumwe na Nika bati eh Bruce abonye undi mukunzi ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma ikintu cyari kuri ibi ngibyo nyine nta rukundo ruhari narukundo ruhari ni amafoto bafashe bari muri za shooting iki cyose tumare abanyarwanda impungenge bakeneye kugira ngo indirimbo zabo umukobwa nibi ashobora kugaragara amashusho yawe cyangwa se ngo bari kumwe kugaragara amashusho y'indirimbo y'imwe umukobwa ni mu video vixen yes video vixen rero ko nabi foto zo nyije ntabwo bivuze ko ari mu rukundo ni umukobwa wavuzwe gukundana na Diamond Platnumz ba nawe yamukoshe mu video y'indirimbo ariko ni umwe mu bakobwa bagezweho muri Tanzania mu gukora mu mavideo kwa actinga mu mavideo y'indirimbo rero wibuke ko The Ben na Kevin Kade bari muri Tanzania mu gikorwa cyo gufata amashusho y'indirimbo bakoze kufata amashusho bwo ni video n'amafoto birajyana ariko none hakaba guteguza iya ndirimbo ari amashoko yaragiye hanze agasangizwa na nuri ya mukobwa ufite amamoko mu Rwanda ni kugira ngo abantu muri showbiz bavuge kuheranitsa amagambo ngo love ariko mu myidagaduro urukundo ntago ari ikintu cyadanye ntacyo kiba kivuza kenshi mu bajyana ko mutanakunda na kujya mu kiti ariko kiba kivuze ku rundi ruhande ntacyo ntacyo cyo kivuze ko ugikoze mu myidagaduro biragoye cyane kubona umuntu urabikora amakuru ariko muri uyu myidagaduro biragoye ko yavuga ngo aranika ngo nkunda umuntu ejo akanika ku nundi ntago biba urukundo ni kugira ngo bakore amakuru kandi kwandika ibintu biroho cyane ni keyboard ibyanika ya telefone rero bateguzaga indirimbo izasoka nyuma ya iyi kampeni banayishyiraho bakayasiba ntekereza ko babonye mu mashusho bakakwiye kumenya ko ni guteguza indirimbo ya Kevin Kade na The Ben izasohoka nyuma y'iyi kampeni ntabwo bayisohora muri kampeni bashya ni nyuma ni nyuma rwose bari bane banaretse ni nyuma yaho izasohoka n'abahanzi bose b'abanyarwanda bateganya gusohora indirimbo reka tujye tunabagira n'inama aka kanya ISIBO abantu bakiri kuri YouTube barimo babona amafoto y'u Rwanda election Rwanda presidential election amatora presidential campaign yo mu Rwanda n'abadepite niho abanyarwanda bose amaso ahanze amaso igikorwa uduganya cy'imyidagaduro ni ugikora uzihangana ntuzavuga ko pisi meka punti ntakuburiye nta musaruro uzabona kuko tegereza nyuma kwa karindwi ntabwo tuzamara amasaha abiri tubivuga tegereza mu nyuma y'ibyo byo ntubitegereze ubiretse nushaka gutwikira indirimbo ihangane reka twirangire witwikira ndo birashoboka ntabwo bivugwa isaha oya barabivuga pe barabivuga nyuma kuva muri kampeni avuga ati imihanda ari iki umuntu arakubwira ngo tuzabamena akabasubiza ngo ntago ntaganye ubivuze leta ariko nzaba mpari iryo jambo rikaba ryo rimara umunsi ubwo avuga ngo urazana ikihe gikorwa koko nzaba mpari ubu ngubu ndabakunda ndabakundaga sibyo ubwo avuga ngo urazanye iyihe ndirimbo umwaka agira imana indirimbo wenda ishobora kutayizana ariko gukora amakuru byo wabikora gukora amakuru bitari bugire umusaruro uba urimo urahemuka oya oya aya bangiye umusaruro impamvu bigeje ubu ngo barimo kwibaza Kevin Kade bimeze bite abenshi yes ubuse ari abari kwibaza kuri foto nari kwibaza kuri tuzabamena abenshi nabaye
cyangwa kurinda bakundaga abenshi nabaye benshi nabagabura none se kumusaruro wabutse nuwe mugize neza ko nta muntu uri kwitwa inacyo kibazo kiwe cyo mu Rwanda niyo ikora mu gihe gisanzwe umva ni abantu bafite amafaranga bari mu shobize mu Rwanda bari baretse kugenda bategura byo kwibeshya ngo ibyo ndabyumva ibyo nokwibeshya n'umuhanzi ufite indirimbo nabaretse cyetse niba ari ukwisora kujya urangiza umuhanga ufite nyinshi zakuriye ariko ushaka ko abanyarwanda bayimenya ikagira umumaro ureka kuyipfusha ubusa nabwo ntabwo uri buyiposting uraposinga aka video ndabakundaga uposting aka video tuzabamena nikaje ku posting aka sibyo ntago cyawe tujye tuvugisha kuri kuko gine kamwe mu kamaro kitangaje mu kuramo no kwigisha nubwo wakwita itening ariko no kwigisha ni bimwe mu bihatsi bindi nubona hari gikorwa urwo rw'igihugu abantu bose bahanze amaso reka kurinda gutakaza amafaranga yawe njye tuvuga abantu no gutaya imyuka binyi bihe abantu barimo ni ibi timing ni imwe mu bintu abantu basakiza ari giye gukorera ameze gute ari biki cyangwa se kandi iki naje ugomba ko bakubibeye ariko ntabwo nemeranye nawe kuvuga ngo bareke gukora kuri ngo nuko yabinyarwanda ntabwo nakubwiye kudakora amakuru nakubwiye abafite indirimbo abafite imishinga bashaka kuba yaba boosting igihugu cyose cyayitaho aka kari ntabwo byakunda rwose sinakubeshye kuko utari muri ibikorwa bya campaign ari kuri ero utari kuri ero yugiye mu byari n'abajya mu vacances ero cyose ijya muri ryari rero kuko ari nimugoroba kandi nijoro no kuri America mu gitondo mu rukerera nari mu muntu wanditse ngo ese pundi reka mbabaze mu Rwanda tuhaba dufite abapaparazi ba showbiz cyangwa n'abatangaza amakuru yayo kuko usanga amakuru wenda yavuzwe kuri The Ben ku radio yose niyo bavuga abapaparazi rero habayeho era y'abapaparazi social media zitaratera imbere barabikora ubu ngubu ahantu isi igeze ni isi ya business akiriza Facebook minisitiri ya business gupaparaza bicika intege kubera n'amategeko kano kanya uvuze ngo kwinica yarabyaye usaba ubipaparaje agiye gukurega bagufunga amategeko nyine barayakaje ku buryo ikintu utari shuwa ntabwo kivuga kuri radiyo kuvuga ngo biravugwa ngo bambiye ngo umuntu uri hafi na mbere urumva byaragiraga sinde mu Rwanda gusa n'ahandi hose ubona ko bitakifite imbaraga ni ku isi hose hejuru cyane ko ni ku isi hose ufata ifoto utabyemerewe akaguka kurega aka kanya kandi kama afitanye amasezerano na Getty Images amafoto agomba gusohoka kuri Getty Images niba uri temu zedi urafotora agafoto wanserikiri waragaza umutwe narabibabwira ni hagati ya miliyoni imwe n'eshanu niyo muntu ujya gufata reka dufate nk'urugero Kendrick Lamar ari mu Rwanda nta kinyamakuru na kimwe cyo mu Rwanda cyagaragaje ifoto agize i Kanombe nuko amasezerano araranitse kandi arasobanutse neza umusitari niba afite ibinyamakuru bakorana bigomba kumucuza amafoto n'amavideo n'iki byose ntago rero dufate wa munyarwenya Dave Chappelle amavidewo n'ibiki byose bica kuri Netflix no mushya Dave license ari na central comedy central comedy lero aka kanya paparazzi ari gucika intege kandi wabyumva ngiye peace maker sinakisharija gutangaza amakuru nzajya mu nyiko ariko sibyo no kurajya kuri rushubiye kuri mi ku ruhande rumwe nyine n'abahanzi ntago bacaka ko bya bibiri bya biri privé bijya hanze kuko nyine paparazzi yera ibyo simbyemeranye nawe yaragushakaga ntagari umuhanzi utabishaka kuko utayishyira hose oya venke aka kanya ntago wagicuruza kuba umuhanzi yasoye amakuru adasanzwe hacuruza ku umuhanzi yadirinze dirirenze iyo no se dedinga takoze makuru reka abanzi bameze neza mu Rwanda ntagara bakora makuru oya ariko nyina rabameze neza kuko bakoze makuru venke neringabo akora makuru harameze neza kuko bakoze makuru urugero bavuge se eh bayago sina bameze neza gadrose bayago ni bameze neza afite inzi Kigali afite kibanze afite kibanze yahawe amaze ku none se yagiye amaze atatu ni ngiye kubera iki nicyo yaguze yagiye kubera iki nicyo yaguze nyine yagihaye kubera iki komeza hino ngiye genda nguhinge zukwera ko komera neza uvuga se ngo nukuwe none se umuntu ufite ikibanze kigaramize nabi okay abonye bice muzenzira kubera makuru ubwo si yaza kwameza ntari kukigura niba uvuga kameze neza ameze neza gute mwabandi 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 wodume nguhaye mwabandi wowe gidira hagize nagira ngo ngumenyeshe ko mu Rwanda ntago umuhanzi ukora amakuru ari umeze neza ku mafaranga ibyo ngi dushaka tuzavuga dufata indyo zifatika kumera neza zine kumera neza ku mafaranga bose ntago baya neza kumera neza uvuga nukuye ndende amafaranga ntago ndeba ku nsaka kwa mwitangaza amakuru abantu bakuvuga imyaka itatu igashira ndone se meze nabi inde yagameze nabi nakubwiye ngo afite inzi Kigali nsubiza yego cyangwa none se Bruce meze nabi wabanje ukansuza uwa mbere tukajya no kuwa kabiri nakubwiye ko afite ikibazo nyine sinagifite ntiyagihawe kubera gukora none se ntiyagiye kubera gukora amakuru yose amuvugwaho ntago ariko byagenze
numuntu wamwikundiye hanyuma nyuma biva makaze uko kahise wa brand ambassador biri biratandukanye cyane no sigitira mu cyo cyangiza ari uje kuri wa mpaba hanze mu Rwanda 10 bakora ayo makuru uvuga ni bura bameze neza financially wabambwiye Bruce meze nabi se umwe mu bantu igihumbi mu bantu igihumbi none se ngo habata abadakora ayo makuru bameze neza financially ntago ntabyanze ko bada ntago ntabyanze ko bahari rero ahisi igeze kano kanya venkeri ntago uzaridinga kubera ko ntago uzabona amafaranga kubera ko nyine abantu bakuvuze barakuvuga inzara ikakwica ntago z'umuntu wishyura kugira ngo ibintu byo bidakora barakuvuga inzara ikakwica none wa muntu uzi kudinga n'umukire akari kuzamura inzu akafite visa yo kuzenguka isi yose nta muntu wamuvuze ikintu gihari ni kimwe birata isi ya none ni deals n'amafaranga n'ukuvugwa cyane business yabaye business kandi business nigira igira strategy yari ubwo rero uyu muntu ndamusubije ibyo abapaparazzi barahari ariko barahari ko nyine numva nta kintu bikimara ikintu gihari ya n'ikintu gihari hano kuno baba lobbying bakavuga ati mige mukora ibi nibi